Reka nongere nkubwire wo dukurikiranye none aho ngubu komise mfungura imbuga nkoranyambaga zose z'ikiganiro ushobora kudukurikirana ugiye kuri Facebook ukajya kuri Facebook page yacu ugakanda like and contact music cycle cyangwa se ukajya kuri Instagram naho ukadufollowinga naho ni contact music cycle ubundi ukatubwira ibintu byinshi cyane ku bintu twaje tuganiriraho ukatubwira ati pasi gutya na gutya na gutya cyangwa se ukatubwira ati you obitress nubwo mwavuze ngo yarabuze bimeze gutya na gutya byo ngibyo nibyo mba nshaka nta kundi wabigenza no kujya kuri Facebook page ikiganiro ugakanda like ni contact music cycle cyangwa se ukadufollowinga kuri Instagram ikiganiro ni contact music cycle ibyo ngibyo rero nonanga nkuko nabikubwiraga ngo ufite uyu mushyitsi na undi giye kumubona mu kanya gato ya cyane uwo mushyitsi umusanze muri kije umusanze mu gice cyitwa triple play Yesu mushitsi uyu munsi na undi yitwa Fabtoxk cyangwa se umurapa ukomeye cyane uba hariya mu gihugu cy'u Bufaransa ariko muri iyi minsi akaba yaraje gutembera hano mu Rwanda mu gihugu cyamubyaye avuga ati reka ngende tsure Bosqizo tsure abavandimwe bose tsure mama na papa tsure abana twakuranye tsure abantu bose banzi twigeze kubana ndetse mbereke n'imizigo yanjye mbereke n'akazi ukuntu ndimo ndagakora hara mu gihugu cy'u Bufaransa na undi yitwa Fabtoxk Fab ikaze kabisa amakuru yawe Fab ewa natangira wibana nyirika bimwumuntu uvuye yes natangiye kurapakera mucyumva kidaripo bamwe muri mwebwe mukini bibariko ngoma ziradunda nkarasinyogoti ya makipe yanyu akwiye imigiti Bosqizo yambwiye ngo fata amavuta ndamubwira ni biskoma ndaguha muzika ah ni Fabtoxk kuva Kigali zire Ah, mbako nigenje none. Ndese mbako nigenje Fab none arambiye kabisa eh. Uri ijwi harimo harimo akavumbi ndangeranyeje. Cyane ko ari n'izuba ryinshi. Izuba ryanta. Bosqizo atakubwira ati fata ko mavuta ariko uravuga ati fata ko muziki. Iyo ngo niyendeke eh nzakuzanira ejo bundi nzaza ndifata ko muziki wowe. Yes Fab. Welcome mu gihugu cyakubyawe. Urakoze cyane. Umeze gute se? Nishimiye kuba hano nari makumbuye naje hano uretse kuba hano uzukayoba ibintu byose birahinduka warabibonye ukuntu umeze ubumeze wabonye Kigali Convention Center wabaye inzanga Kigali Convention Center warabibonye nabonye ikaragari iri karagama irihinduranya amabara igihumbi kabisa yes yes mumeze gute sara mu France tumeze neza turashima Imana uretse ko izuba atari nk'irya ariko naho tumeze neza ni hehe haba ryinshi hano hari izuba abagiza uretse ko hano hari akayaga ariko hari iyo ryaje riraza ikivanga ni imvange nyine imvange na biba byabahaya gato yes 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 Fabu rumurapa rumuririmbyi bimeze gute navuga ko byose urabigerageza urabona uryo iri umuhanzi buri gihe ushaka gufata risque ni urapa ari igihe ugerageza ukagerageza kuririmba kuko yes ugomba gufata risque kuko gufata kugerageza gukora ibintu byose ni ukuvuga navuga ko ndi umurapa ariko ugerageza nko kuririmba ibintu byose nabigerageza ako nuntsaye kukuririmba oya nabo nza kugusaba kukuririmbira ahubwo ndaza gusaba ko uririmbira abantu bakurikiranye contact music cycle eh wawunyishe ariko bogari burakwishe wani aya aya n'umusaza n'umusaza yes Fab welcome on triple play thank you triple play wa hari cyo wabuyiziho ndayi cyo nyizo nine nuko ari indirimbe eshatu sishaho muri music cycle Yes, ziba ari indirimbo eshatu z'umuhanzi umwe, uwo muhanzi turi kumwe none hakaba ari wowe Fabtoxk. Indirimbo ya mbere uduhitiyemo ni iyi. Indirimbo ya mbere nahitamo indirimbo yanjye, ndi muri group ariko indirimbo nakoze ngiye nyine yitwa. Ufite na group? Ufite na group. Reka group tube tuyiretse turaza kuyigarukaho gatoya tuvuge kuri iyo ndirimbo yawe. Indirimbo yitwa Inarishonje. Inarishonje. Inarishonje imeze gute ma? Inarishonje ni yicara. agati gito mpaka ihora ihiga. Nyumvisha gatoya ku Inarishonje nuve kuntu bimeze. Narimbivanze. Nakibaza. Adis die donne buri fond abasiga mu kirere ndi kugurukana n'ibisiga. Urumva. Urumva ni ibyo ngibyo reka ntabwo nshaka kubivuga byose kaba banze bumve wenda nyuma naza nguwa. Naza nkuririmbira wumva ndashaka kubicisha amatsiko kuko ndumva ko ari wowe wa mbere wawikinye nta wangiza amahirwe ko ari wowe wa mbere uyikinye ndanagushima cyane
Yes, ngo yari fab cyangwa se toxic akubwira ati intari shonje nge mba ndi kugatigito nka this diodonio tujye muri kuruse me mitambasiga mwese intari shonje ni ndirimbo ya fab toxic igushimishe twe turagaruka nyuma yayo Narishonje Umva Kigali Sirius Hadisiyo done buli fonda basiga njye ndi kugurukana n'ibisiga nibaranakira barashaka mukinga nimarimo muri umukino barakiga nemenje abakeneye pas percé mwige yonje ni Manchester barusha kurapwa n'ubwo mutapesa Fabtoxk igikoko cy'amakare Fabtoxk nare ubukana chipenchi batwara abafana cyami ku butaka mwamagezi kana umwana na gotya ugara foma imetero nagenze n'amaguru nimurana bigenda mu modoka Mushenwo fete gituta niba kibara pagurcha babara peri bita bambere babwire bareke ibiparu nubwo dusandayenze kubarusha nka isanse na mukaru umunsi simboneka ibikombe bifate diplome ndazigwije ngo meze ndifate ndarapa n'abakristu bakemera batareruya nzabatega uburozi mu nzoga n'ingutiya aleluya mani kibiganza uti aleluya Ikiza nikibi muri nje kiza hasigaye 10 kujana uko byagenze ni mubibaze ni kwisi yanyo minduye sorry mama nyamirambo nayivuye muye niyamvamo Fabtoxk mu kibuga takwe sabo zisimbuka imbwa sabo ziremoka kahafane zacu zigahita wafiti koko nari shonje wafiti koko nari shonje wafiti koko nari shonje wafiti koko nari shonje Fabtoxk mu kibuga takwe sabo zisimbuka Nibande wayoboye bizabarwaza umutwe kurwana n'abakomeye bitch mukitiranye umubyibuhano kuganguza homi afam prankiza bagande tugendere kure homi babaraperi wemera mbaru shakura pa homi twe burya ni waragi guma homi Fabtoxk mu kibuga takwe sabo zisimbuka imbwa sabo ziremoka karavane zacu zigahita wafiti koko nari shonje wafiti koko nari shonje wafiti koko nari shonje wafiti koko nari shonje Fabtoxk mu kibuga takwe sabo zisimbuka imbwa sabo ziremoka karavane zacu zigahita wafiti koko nari shonje wafiti koko nari shonje wafiti koko nari shonje wafiti koko nari shonje Yamahoni boni muzazi mababi bagirwe Zani michino hano omurari umutwe Fabtoxk MC Nito Lee Just Curious Kansas City Poster twara zimanuye homie Turabayoboye Peace ndirimbo rero yari ndirimbo yitwa intari shonje niye ndirimbo y'umugabo witwa Fabtoxk turi kumwe live hano mu kiganiro Contact Music Cycle muri triple play ni handi nkwereka video eshatu z'umwartiste umwe umwartiste w'uyu munsi nkaba ngufitiye umugabo ukomeye cyane guturuka hariya mu gihugu cy'ubufaransa ariko akaba ari umunyarwanda wibera hariya mu bufaransa akaba ari muri vacances hano mu rwanda ni nayo mpamvu nakubwiye ngo abanyeshuri mwese muri vacances iki kiganiro nakibakoreye kugira ngo mwenjoyinge mbashe kubakuramo stress mwarimo mazi iminsi mufite z'ibizamini z'amasomo zindoha
ibintu byinshi bya interrogation uyu munsi ni umuziki gusa Fab arambwiye ati we Bosqizo va ku bintu bivuga ngo fata ku mavuta ahubwo fata ku muziki Fab fata muzika fata muzika ako kantu karandi ndikabije ayi kanyemeje ari kufata amavuta buriya nuko wenda ntari mu mwanya ubaze ibazo nayo kukubaza oya ndaza kugumbanya ukumbaza ikibazo kimwe gusa nta kibazo Fab video nziza cyane bana video ikozwe kirapeli umuntu gukora video ninde ni video iri yakozwe n'umuntu udasanzwe unkorera witwa Carpet umujamu wize w'umunyarwanda yize iby'ama video anaraminuza arabizi cyane niwe wavuze yarayumvisha arayikunda arambwira yo wana indirimba ari ukuntu umva twayigenza turakorana ariko ntabwo ari nsanzwe nkorana nawe ariko niwe twakoranye n'umuntu ubizi kabisa aha wigeze kumbwira ati nyereka ku ndirimbo ya mbere mbereke indirimbo yange ya Fab ariko nubundi nsanzwe mfite groupe groupe yawe yitwa gute mubaye gute ni muri bangahe bimeze gute muri iyo groupe yawe groupe yange turi abanyarwanda batanu rimwe uva mu birwa bya Guadeloupe umwe dukorana rimwe na rimwe nawe n'umunyarwanda oya no umwirabura mu birwa bya Guadeloupe no mu Faransa niko nabivuga ariko groupe yitwa Kigali Zilest. Kigali Zilest. Bishaka kuvuga ngo? Bishatse kuvuga abasazi b'i Kigali. Groupe y'insazi y'i Kigali. Ni groupe y'insazi y'i Kigali. Ni ukuvuga ariko bana Kigali tuyishyire ahantu tuyishyire kuri map. Kubera iki muba mu ariko ubundi mu Faransa uba ahantu he ubahagana he? Ahantu bipari ubu ngubu. Ubipari. Kubera iki mu bipari ariko mukavuga ati reka noneho groupe yacu nubwo tubipari tuyite Kigali Zilest. Kuvuga nago asiga ikikurimo ahantu giye Kigali ibikuri ku mutima nago ajya kwita irindi zina kandi Kigali ari umuziki wo mu Rwanda ukunda ari umuziki wumva niyo mpamvu twavuze ka tukumene Kigali as a name. Yes, Kigali Zilest imeze gute ibikorwa byayo? Ya bimeze neza tumaze gukora album na mixtape ebyiri. Ubungubu turi gutegura iyindi ya gatatu mixtape dufite na launch yayo nyine hari bitaramo nicyo nangiye gukomoza hari bitaramo mwamaze gukora tumaze gukora ibitaramo byinshi tumaze gukoranya ibitaramo mu Bubiligi twakoranye na Alikiba twakoranye na Medi twakoranye na Diamond twakoranye na Deben dufite n'ikindi turi gutegura twakoranye na Kitoko dushaka kongera gukorana mu kwa 10. Ya ndumva Kigali Zilest ifite akazi gakomeye cyane kabisa. Indirimbo duhitiyemo rero Kigali Zilest niye kugira ngo tu presenting abantu babone abantu ebana b'abanyarwanda bibereye mu Bufaransa i Paris ariko bakavuga ati twebwe twitwa Kigali Zilest. Ntekereje kubera avuyemo rap urabonye nisazaga hari twakiramo ingoma yindi tuje twabaha koko yitwa koko indirimbo ya Kigali Zile muri koko ma muri kuvuga tubwira umukobwa ati niba unkunda koko nukumva abanyamashari abakubwira ibigambo akubwira ngo ndi umusore w'inyamirambo nibyo urumva ndari wabo w'abakobwa niba unkunda koko mutabaga kudugura umusore w'i Paris oya tubinyamirambo na burya uva ugumana kamere yawo ntaguhinduka Yeso ngo rero ya Fabtoxk akubwira ati koko ariko mwibutsa ko ni indirimbo yitsinda abarizwamo yitwa Kigali Zilest cyangwa se ebana n'insazi z'Kigali cyangwa se abasazi ba Kigali ariko abasazi mu bintu by'umuziki bitiranye ibintu Fab ndabeshya Yes koko bye Kigali Zilest igushimisha Sorry ntago ndi nzanga baby ntago ni kanga baby ntago batuze twambutse rusese twefite intsinzi it's okay baby ntago nakwanze ntukumve intsinzi ubindwa n'impfizi kwarabarenze kandi urabije baby kucumbabaza kenshi everyday same shit dushwana kubera abarezi urabizi umunezero wacu barya hano kuko inga zabo byanze zasenyutse gatano nibunkunda kaka
nibo nkunda kaka nukumve ibyo bavuga bagushuka ngo wigunge ngo wicuza impamvu wahaye umutima wawe icyo wifuje bituze ku mwanzi wawe ushaka kudutanya kubw'inyungu ze muri make baby nusake baby utega amatwi y'abanyeshyari ntibaguhamagara ubabwire kudahari muri make baby nusake baby utega amatwi y'abanyeshyari ntibaguhamagara ubabwire kudahari Nwishe ngibyo bavuga icyo nzi cyane kimwe ndagusabye wirinda amabwire niba unkunda koko binyereke ukatire babwire bakwiruka inyuma gusezera nzi ko nasaba guca inyuma twibanire nano sare binyamirambo n'ibirara iwabo w'abakobwa niwarara bebe ko jye kubumba amatiku nk'ayo bebe nukabumve niba kama nayo ko nagukunze kera badahari none ubu ngaho bafite imihari ngwina ngo konde gukundwa kaze mu bwami bw'urukundo ngo utembereze nibo nkunda kaka nukumve ibyo bavuga bagushuka ngo wigunge ngo wicuza impamvu wahaye umutima wawe icyo wifuje bituze ku mwanzi wawe ushaka kudutanya kubw'inyungu ze muri make baby nusake baby utega amatwi y'abanyeshyari ntibaguhamagara ubabwire kudahari muri make baby nusake baby utega amatwi y'abanyeshyari ntibaguhamagara ubabwire kudahari Uzankundira icyo ndi cyo Uzankundira icyo ndi cyo Kudahari Uzankundira icyo ndi cyo Yeah Uzankundira icyo ndi cyo Hari Nimunda kaka Nimunda kaka Nimunda kaka Nimunda kaka Kigali zireste bakubwira ati koko ni itsinda ribarizwamo uyu muhanzi turi kumwe hano live mu kiganiro yitwa Fabtoxk wabonye Kigali zireste kunarabifunzi wabonye amawati bambaye abana bazi kwambara n'abana b'ikigali koko niba ushaka kwambara neza nkabo nawe nakundi wabigenza no kunyarukira hari mu mugi ni hara kwa rubangura ugahita uhamagara cyangwa se ukajya mu iduka ry'umugabo witwa Will be made ya kwambika nkuko ubonye Kigali zireste yambaye ubundi ukambara ukaberwa akunga ko karagaciyemo Fab kugira ngo abantu nabo babashe kwambara ariko murabifunze ujye ubabwira ujye murabifunze adufata amavuta yesiye Kigali zireste murakora man turagerageza mwatangiye gukora na rya rise na Kigali zireste batangiye 2009 eh namwe murabakera turabakera ariko gufatisha buriya ni ago byoroshye iyo ukorera hanze kandi na televiziyo na radio urumva ntago byabyoroshye ariko nyine ukunda ikintu urakomeza ugakomeza ase Fab ngiye nguhera ukubonde imbere yo kugenda abantu bakwitaga DJ Fab nawe ubwawe witaga DJ Fab bihurira he na Fab uyu munsi none ehureya naragiye hariya nitwa DJ Fab kuko nagoraga kuri radio na hariya mpageze nkora kuri radio ariko na byabaga ngomba ko nyine indirimbo z'ibifaransa cyane indirimbo za hari kandi ngiye ngundi indirimbo nyarwanda nicyo kintu yumvagamo ni nacyo kintu cyatumye mvuga ko naba mu presenter no mu DJ nkajya nzikina yana naririmbaga njya kugenda nasize ngo zindirimbo narabayidamani n'izindi naragiye nkora nshiduka rero duhuye n'abandi dufite gahunda zimwe turavuga tukikorera umuziki unyamakuru ndabireka DJ bifaho ese ubundi diaspora y'abanyarwanda ibayeho gute hari mu gihugu cy'u Burundi hari ya diaspora yohana buri weekend abari uturori nyine abari ibirori iyo aba babashije kudutumira turagenda tukaririmba mu birigi cyane niwe abari hari abanyarwanda benshi hari ibirori urebye nyine muri weekend turaprofita abantu diaspora tugahura abantu bo mu Rwanda tugahura twese Kigali zireste yari ibayeho gute mu buzima bw'ejo bundi mu Bufaransa hariyo saga ya Euro twarebaga match nyine tureba France turi inyuma ya Pogba na Coman byarangiye muri izi turangira Eder aturangije
ariko bari bagikwiye kuko nabo bari baragiye baragikwiye ariko mwarenjoyinze kabisa abantu bari bari panze ariko buri ya finale yarababaje yababaje abantu benshi yaratubabaje yes turi muri contact music cycle by'umwihariko turi muri triple play y'uyu munsi ngo fitiye umuhanzi guturuka ara mu gihugu cy'u Burundi ariko akaba ari umunyarwanda na undi yitwa Fabtoxk tumaze kureba indirimbo ebyiri tugiye ku ndirimbo ya gatatu Fab indirimbo ya gatatu duhitemo ni iyi ndirimbo ya gatatu izina yitwa gahinda ariko ntabwo turangirije kugahinda lyrics wumvishe neza usanga atari ibintu wavuga ko biteye agahinda ariko ntabwo ugira agahinda ni indirimbo nanditse bimvuye ku mutima ni indirimbo nanditse igihe kinini nangira mvuga ni ngarutse muri za text zindaza amajoro nandika zimwe mumva amasegonda mugatangira gupinga intago ari rap ndagusomera ibitabo ndigacyagiti cy'amaho abanze kikaza kweraho indabo byinshi mbona kuri iyi si bingira umuraperi urumva ni indirimbo y'ibintu bikubabaza indirimbo kabisa ifite isana mutima muri sensible uravuga ibintu byinshi bikubabaza ni avuga ko ari ngibyo nyine ni indirimbo nisagahinda yes Fab mbere yuko nkiniyo ndirimbo ndagira ngo ngushimire kuba witabiri ubutumire bwanjye ni igiki noneho mu masegonda atatu ni igiki wabwira abanyarwanda kinabwira abanyarwanda mukomeze mushyigikira umuziki nyarwanda mukomeze muduteze imbere mukomeze mukunda ibyiwanyu kuko niyo iyo mugenzi wacu ateye imbere undi muhanzi ateye imbere igihugu gitera imbere n'ukuvuga umuhanzi wacu niba mutumira handi igihugu cyacu kiba kiri kujya kuri map ubwiye abantu dukunda ibyiwacu ibyiwacu bijye mbere ubundi dukomeze dukore tudukundane kandi twubaha imana Yes. Kana nawe ndagushimiye cyane. Wongo rero yari Fabtoxk akubwira ati dukunda iby'iwacu, duteze imbere igihugu cyacu cy'u Rwanda, ndetse abifitiye n'urugero, abifitiye n'ubuhamya kuko bafite itsinda ryitwa Kigali Zealous nyamara mu byukuri bibera hari Paris. Bari bafite andi mazina menshi cyane bakuyita nk'abantu babi Paris hari mu gihugu cy'u Burundi, ariko baravuga ati nk'abanyarwanda abantu twimvamo amaraso ya Kinyarwanda, twitwa Kigali Zealous nayo tuzayitumira igihe izaba yaje hano mu Rwanda baje gusura urwababyaye. Uyu munsi twari kumwe na Fabtoxk muri Contact Music Cycle by'umwe ariko muri Triple Play twemwe indirimbo ya mbere wabonye wamubonye indirimbo ya kabiri nayo wabonye indirimbo yitwa ni indirimbo yitwa Koko ari muri Kigali Zealous noneho indirimbo ya gatatu aduhitiyemo ngiye wengiye guhitamo herekeza ni indirimbo yitwa Agahinda by Fabtoxk igushimishe ngiye ndagaruka mbasezera Fabtoxk ngarutse muri za text zindaza amajoro nandika zimwe mumva amasegonda mugatangira gupinga intago ari rap ndagusomera ibitabo ni nka cya giti cy'amo wabanze kikaza kweraho indabo byinshi mbona kuri iyi si bingira umuraperi stringi kuri stage zikanjira umurokeri benshi turabona ariko ntitubona nabonye abagabo barira nk'iminja kubera kubura babo nabonye abakene badatinya gupfa nabonye abakire bakwivuta mu bihe by'amapfa nabonye byinshi cyane ubwo nari mfite imyaka ine mara gusabye icyizere nk'icya wa mubyeyi wese umwana we nsaramba icyenda na kane say me lord hey me lord amarira ku matama y'abanyafurika na wundi wa yahoza atari wowe mana Nene imuwe zawe mara nene imuwe zawe Nene imuwe zawe mara nene imuwe zawe Tenchi mbora kuri yisi nje binera gahinda Tenchi mbora kuri yisi nje binera gahinda Nene imuwe zawe mara nene imuwe zawe Nene imuwe zawe mara nene imuwe zawe Tenchi mbora kuri yisi nje binera gahinda Tenchi mbora kuri yisi nje binera gahinda Aho kugira ngo mama burare nzarare mu buroko Iri rap y'abacakara bagaruye kwi Vuko miryango duhindura indimi duhitinga imahanga nyamara amanywa nijoro bagacuranga insajya umunyarwanda yambaye ikirezi ntiyamenye ko kera nkunda igihugu cyanjye nka rukara rwa bishingwe
abanzi bo ni benshi baratureba yingwe Gaddafi yubaka amashuri yubaka imisigiti abacukura amabuye y'agaciro bamucukurira imva inagwa ari politike n'amateka uri kumva nimwe wa mutindi wanitse ntegereje ku izuba riva fungura amaso urebe urebe iyo tuva Imana iturema yaturemye mu ishusho yayo abari mu bwenge bwabo bashaka ibidutanya Damn, bambwiye ngo ngende mbe umugabo nasanze isi ari ibirura nkwiye kuba intare Nkeneye impuhwe zawe mana nkeneye impuhwe zawe nkeneye impuhwe zawe mana nkeneye impuhwe zawe byinshi mbora kuri iyi si njye bintera agahinda byinshi mbora kuri iyi si njye bintera agahinda nkeneye impuhwe zawe mana nkeneye impuhwe zawe nkeneye impuhwe zawe mana nkeneye impuhwe zawe byinshi mbora kuri iyi si njye bintera agahinda byinshi mbora kuri iyi si njye bintera agahinda ifuro nayanditse ubwo nari ndi mu kizami nibaza iki system capitaliste yatuzaniye Kuva ku myaka itatu batwigisha amarushanwa akabaho aba mbere akabaho aba nyuma ni still y'amasheri ya gaini na beri intwani zigira inshuti kuko abisibanga batsinda byagera ku banyafurika bikabagaho amamunwa ni gute ushaka gutsinda kandi utinya amashari nta umenya wabwira ageze twera amajoro turagenda akaba baca umugabo kamwambutsana ya minga ndi umuhungu utaramenye se inspiration zikura ku ntwari afurika ni nk'imodoka yabuze umushoferi barugigana barayigabiza barayigaruza bayikoresha impanuka bagaruka bigize abakanishi nyamuneka abanyarwanda mu gusezeranya katsi ntitwibagirwe iyo tuva turebe mana nkeneye impuhwe zawe mana nkeneye impuhwe zawe nkeneye impuhwe zawe mana nkeneye impuhwe zawe byinshi mbora kuri iyi si njye bintera agahinda byinshi mbora kuri iyi si njye bintera agahinda nkeneye impuhwe zawe mana nkeneye impuhwe zawe nkeneye impuhwe zawe mana nkeneye impuhwe zawe byinshi mbora kuri iyi si njye bintera agahinda byinshi mbora kuri iyi si njye bintera agahinda Wango yari Fabtoxk guturuka muri Kigali Zilesta kubwira tagahinda wamwe wamubonye triple play uyu munsi nandi kumwe na Fabtoxk wabonye indirimbo eshatu ariko reka nkwibutse wowe tutatangiranye ikiganiro cy'uyu munsi twatangiranye na Bonus Track nakweretse Mr Blue afatanyije na Alikiba indirimbo nshyashya cyane mitanwereka n'indi ndirimbo nshyashya ya Shiba umukobwa kubwira ati ngewe isasu rimwe ryo nyine ryakurangiza sinkeneye silence ngiye kugira ngo nkurangize twise cyane twese twerekeza muri before and after naho twari dufite umushyitsi nawo ndi yari Miss President cyangwa se Oda Passy wamubonye umubona muri bom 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 mitamukwereka mu ndirimbo ye nshyashya cyane yitwa Igitego twise twese twerekeza muri Where Day bari hehe babandi twigeze gukunda ariko uyu munsi tukaba tutakibabona nakweretse umugabo witwa Obitres afatanyije na Econ bakubwira ati snitch twese twerekeza muri Triple Play turi kumwe n'umuhanzi witwa Fabtoxk uturuka mu tsinda cyitwa Kigali Zilest bibera hariya mu gihugu cy'Ubufaransa I Paris tugeze ku musozo w'ikiganiro ariko nk'uko ubizi nago njya nsohoka muri studio gutyo reka nshimire wowe Ahmed twafatanyije ku buhanga bw'ibyuma wari urimo ucanganya imizigo yose wakoze cyane kabisa nshimire wowe twabanye nshimire mwese abanyeshuri muri vacances nshimire mwebwe mwese abakunzi b'ibiganiro bya Contact TV by'umwihariko abakunzi b'ikiganiro Contact Music Cycle